Nawe wagira ngo wari warananiwe. Oya chéri, ntabwo njye nabikora pe, ntabwo nakwanga, ahubwo nari narakubuze. Ubuzima bwose wacamo turi kumwe, gusa ihangane, nzajya nkufasha, sibyo? Bitamwibwira. Vana izo njaba zawe ngo nde? Wowe urifata n'ubwo burusha kuri zino ntebe. Ni ukuri, mbabarira, ni ukuri. Haguruka, uva, hagurukishwa, vuba kuri izo ntebe hano, isoni. Ufite n'ikibazo cyo mu mutwe? Ababyeyi, ni ukuri ntabwo nzongera. Nawe ndorera imbobo nk'iyi, inzererezi nk'iyi. None iyo biravuga ngo yigaye ngo n'umwana wanjye, umwana wanjye ngiye ko nzi namwishyura ahantu hahenze, umwana wanjye akarangiza. Wambaye wowe utajya n'ikote yo kwambara n'iki n'urwara rwo kwishimisha. Wowe wize kuri kiriya kigo. Ariko se mugore, umushahara mpembwa n'amafaranga nakoreza agaciro umwana yiganaga n'uyu muntu, yigana n'uyu muntu ishuri yigaga. Dore ni imbobo y'imbwiye ngo uriganisha. Umva sha, wiganaga n'umwana wanjye. Cheers, chérie. None se hanze y'u Rwanda byo byifashe bite? Hanze se ugira ngo hari ikibazo dufite? Ndakeka nta kibazo kiri hanze twebwe, aho mwebwe hano bimeze bite? Oya, ariko ntabwo nsobanuye, sibwo uransobanuriye, sobanura ukuntu bimeze, inganda zawe, iki byose umbwire. Urumva iyo namaze kwigererayo abakozi banjye ngerayo ibintu babishyize ku murongo, ngewe aba ari ukugenda nkora evaluation y'ibi y'uko business iri kugenda, ipamba ngewe business naraguye, noneho ahubwo narenze muri Afurika, ubu ndi no mo ndashaka no kwagura no mu Burayi, nta kibazo ngewe byikiri. Koko? Ni business yanjye nziza, nta kibazo. Ndumva umeze neza. Ariko sinzi n'ubu impamvu uri kugiye ubyinjiramo cyane gutyo, ariko business yanjye imeze neza iyo ubonye ngarutse amahoro, ega ariko na business nta kibazo. Erega umenye ko ndi umugore wawe, nasi ntabwo mba nkeneye kubimenya. None se business nanjye bihuriye? Hari icyo bita kuvanga umutungo, mukavana n'abantu nyine mukavangana byose. Niba njyewe tuvanze byose, gute njye ntamenya ibintu byawe? None se wowe wivanze n'umutungo? Twe twaravanganye. Kuba rero twaravanganye umutungo, nkakubwira ko business imeze neza, nta kindi kintu none se ushaka kuzaza kujya kureba uko Nta ribi, nanjye mba nkeneye kumenya uko byifashe, nawe ujya ubyumva. Ahubwo ibyo twakabiretse, ahubwo ukambwira uko mu Rwanda bimeze, ko ndabona sinzi n'ukuntu hano mu Rwanda usigaye umeze wowe. Ariko nawe uri kwibarishwa pe. Gute kandi ngo? Mu Rwanda ni ibisanzwe, tumeze neza, ni icyo utabona. None se ubwo ngubwo ahubwo ni iki ntari kubona ko mbona? Ntabwo nzi ibyo uri kureba, ku byo icyo nkubwiye ngo tumeze neza, nta ribi. Nuko nta kintu ushaka kumva? Yewe, ndagikeneye cyane. Icyo ukeneye ni ikihe se kandi, Mana yanjye? Wakambwiye uko umeze, uko mu rugo bihagaze. Gusa ubu ntabwo uri kundeba. None se wowe usobanuye ibi mu rugo uko bihagaze kose? Mu rugo uko bihagaze, winjire mu nzu byose urabibona nyine, ni uko biba bihagaze. Bigiye byanditseho uburyo nzamenya ngo bihagaze. Kuki utakwinjira mu nzu ukareba niba idakorotse cyangwa niba ameza adahanaguye na televiziyo idahanaguye? Kuba ibyo ngibyo ntabwo abundi bireba wowe, bireba umukozi. Nakakubajije ibyawe n'abana nasize banjye. Ariko Mana, agahinda ntikica kagira mubi koko. Ubu koko Mana, ngiye wampoye iki? Nta babyeyi, nta muryango, nta mukuru wanjye, nta murumuna wanjye, ariko Mana mbahe mushimiye yuko uyu munsi byibura umpaye utwo kurya. Mbega urusenda! Ako sha ndabyihambaho nubwo ari rwinshi. Ubu koko ubu buzima kuko buzarangira? Data we, ariko wenda Imana nanjye izanyibuka. Reka ndeke gukomeza kwiheba cyane, ubwo impaye two kurya uyu munsi n'ibindi zabikora. Abana bawe? Abana banjye. Bameze neza, ariko njye sinzi n'impamvu ni bakuru, ntabwo nshinzwe kubamenya. Ariko ubwo tutamenya kandi warababyaye. None se njye mba nzi ibyo birirwamo aho abantu hose baba bagiye? Njye mba nabatwaye. Ntuzi ushaka kuvuga ngo noneho ahubwo basigaye banavanga, bakagenda bavanga, ntunabimenye, ntumenye aho bagiye, ntumenye n'aho bari. Erega barakuze. None se gukora biba bivuze ngo ute inshingano z'umubyeyi? Ariko se wa mugabo, bwiza ukuri, ubundi ushaka kumenya iki cyanyacyo? Njye ndashaka kumenya imfura yanjye Mutamba uko bihagaze. Yego, Mutamba nk'inde? Mutamba. Mutamba. Hari usanze angahe se? None se ushaka kuvuga ngo Kirara cyayogoje isi yose cyenda Reka kuyibona. John, uvuze ngo iki? Mutamba asigaye ari ikirara, yarananiye, nanjye ubwanjye mva namukuyeho rwose amaboko pe. Ahubwo wenda ubwo wiyiziye aho urabyirebera. Ubwo se mwamutandukaniye naragusize aha ngaha ngo usigare ureba urugo n'abana? None njye ndamushinzwe, njye menya ahantu hose agenda. Erega uriya ni mukuru. Ariko mukuru gute, uko ugomba ari wowe ugomba None se kumukontorora? mfate inkoni mukubite, muzaniye polisi, nkora iki? Ese byagenze bite ubwo ngubwo kugira Ibyaye ngo ikibazo aracyirigatira. Bitari za Gahanga, kuri Terrace Garden ndahabona. Nanjye niho ndi, wagira ngo wari ubizi. Reka njyeyo mushake, ndamushaka kugeza igihe nzamubonera. Ese ubwo ko ameze ate we? Sha, nta kundi, ko umfashe gushaka Peter pe, reka mushakire. Sawa, turasubira. None se byagenze bite kugira ngo Mutamba agire ahananirana uhari muri kumwe nawe? Ubwo urumva nta mutandukaniye. Njyewe ntabwo izo mbaraga nazibonera. Uzibuze gute? Dore gutya hari agasore, ntabwo ari agasore, niba ari ingirwa gasore, niba ari igiki. Ageze mu basore. Niba ari imbobo, niba ari imbwebwe, ntumbaze. Agira cyangwa yaragakunze aragapfira. Sinjya amenya ahantu ngo aciye, ngo abagiye gutya, simenya igihe atahiye. Nasigaye afite agakungu n'umukozi aramwishyira akagenda. Njye ntabwo njya mbimenya ibya Mutamba. Ubwo rero wowe uriyiziye, ntawe uzarebe, nawe ngushyize mu maboko yawe. Mutamba, agasore n'umukozi, byose byose none bari Imbobo ntabwo ari umukozi wanjye, niba ari umujura. Ni hariya zazi ni za marine. None se imyaka afite imwemerera kuba wamwemerera agakora akaba liberté mu bintu byose gutyo, uraho ureberera ni None afite nanjye imyaka ntumbwire, ingahe? Ntunambwire, tukaba tuvugana ntumbwire. Reka mbwire wa mugabo, wowe ushaka wowe ugenda muri business zawe, ntabwo ukima umwanya. Ariko se reka ubundi mubaze, igihe imyaka yose iciyeho. Yesu we, uyu si Peter wanjye nari narabuze? Peter, bite? Shashire, ubuzima nyine ni uku bwangize. Amakuru se? Nawe urayabona nyine, urirebera. Peter, ntaho ugeze? Wahora n'iki? None se wabaye iki? Ubukene chérie, sinakubwiye ko nta babyeyi ngira, nta muryango, nta ki. Ubuzima bwaranze bigeze aho urira ku rukoma. Wahora n'iki? None ko nawe wagira ngo wari warananiwe? Oya chérie, ntabwo njye nabikora pe, ntabwo nakwanga. Ahubwo nari narakubuze. Ubuzima bwose wacamo turi kumwe, gusa ihangane, nzajya nkufasha, sibyo? Nta kibazo, urakoze. Ihangane, nzagufasha ku buryo nzana. Basi se buracyankunda? Ni ukuri ndagukunda, waba ukennye, waba ukize, waba ubayeho gute, njye nzakomeza kugukunda. Ibi ngibi birashira, sibyo? Basi urakoze kumpumuriza. Ihangane, ndahaguruka tugende. Ariko si cyo Nta no kumva. Ujyana muri business Yumva. zawe. Ariko si ikibazo, ariko kongera tumenya kubyara akana kamwe konyine. Ariko Ibyo witamo ni business gusa. Ariko urabizi, icya mbere ni amafaranga. None urabibyara Amafaranga aza gute? Ukamureresha icyo utanga nta mafaranga? None se reka wowe iyo batakubyara wari kubigenza ute? Wari kubaho? Njye bambwiye nanjye Nimenye. ubushobozi buhari, nanjye bambwiye ubushobozi buhari. Rero ubwo rero njye mu buzima nifite n'akajinya. Ubwo niba utabikeneye kongera kuzana undi mwana, ntugire ibindi bintu umbwira. Uje aha ngaha, byose mbigushyize mu maboko. Sinkeneye no kumva iby'undi mwana utarambwira. Ariko ubundi yagiye hagana aho ngo n'ubu ngubu amaze Yashogosheye, ntabwo nzi yajye rwose, yabungeye wasanga agiye kure yamboboye. Ubwo se ntiwanamubwiye ko isi ari buze none? Ibyo byitayeho se? Ibyo ntabwo byitayeho. Agenda amanywa nijoro, sinjya amenya ngo yariye, nta kimvugisha, noneho nta na kinyita mama. Ego, asigaye anyita izina ryanjye da, wagira ngo ntabwo ari njye wamwibyariye ngewe. Ubwo se uruhare tujya kurinda kugirinda agera kuri urwo rwego, ukaba utambwira ngo nze mbyihanduriye? Ndakubwira iki kandi wowe uzi uri kuza mu bintu bya business gusa, ariwe byo witayeho, ntiwukita ku bana bawe, ntukita ku mugore wawe, ntukita no ku rugo rwawe. Uza gutya nawe ugenda ubwo se ubwo wowe ugira ngo mugenze gute? Ariko wakita ku rugo, ukita no kuri business, ukabyitiraho rimwe, utanambwiye ibibazo bari ngo nze mbikurikirane. Umva, reka Njye nta kindi nkeneye kumva, nta kindi nkeneye kumva. Nkeneye kumenya imfura yanjye ukayinzana. Mba ngiye kwigendera. Genda ujya ku isoko, usangara mu muhanda Ugende mugarukane, ugende Reka mugarukane. nkubwize ukuri, njye ndigendeye, ugende umusange iryo yawe yaba yabungereye. Imfura yanjye, nyumva. Ntunzamure isukari. Nyumva, ugende mugarukane wa mugore we. Subireyo. Ariko uyu n'umugore nashatse ra, urabona ndagenda nkamara ukwezi muri business, nta kumbwira ikibazo kiri mu rugo, ahubwo akaza ambwira ngo umwana yananiranye, ngo byagenze bite. Ubwo urumva hari se urw'umugore koko? Oya, ariko turabonana noneho. Peter, umeze ute se? Chérie, meze. Ko wanyakiriye neza, ni iwanyu ni heza. Mana we, umva, nakunze cyane sha, byoroshye. Ariko chérie, uzi ko nararaga mu muhanda? Wararaga mu muhanda, ndabyumva. Ubu rero ubuzima bugiye guhinduka. Kuri chérie, wakoze cyane. Ntabwo uzongera kurara mu muhanda, keretse mbaye ntakiriho. Chérie, ndishimye ku rwego Erega utakumva. ndagukunda. Chérie, ndabibonye, ni ukuri. Kandi uri n'inshuti Kuba yanjye. wemeye kunzana iwanyu, ugafata risk ukanzana, byonyine byanyeretse yuko ukinkunda. Ndagukunda cyane. Ugiye gushakira inzu yo kubamo, hariya imbere hari inzu. Ntabwo chérie. Ushakira indi myenda yo kwambara, mbese wibagirwe ubuzima bubi bwose waciyemo. Za chérie, gusa nakwitura iki koko? Gusa Imana yonyine kumpera umugisha pe. Dukorera umugisha kandi turi n'inshuti. Usibye n'umugisha, ngenda nagukunda, sibyo? Chérie, nubwo kubyakira byangoye, ariko biri kugenda biza gake gake pe. Humura, bizaza. Ahubwo reka mpamagare ababyeyi banjye bagusuhuza. Urabazi? Ntabwo mbazi. Ababyeyi banjye ntabwo bibuka? Ntabwo mbibuka Reka pe. mpamagare mama aza gusuhuze, ubundi mushakire ibyo kurya, mushakire ibyo kwambara, mushyuhirize amazi ukarabe, mbese wisanzure nk'umwana mu rugo, sibyo? Chérie, urakoze cyane, ni ukuri sinabona uko mushimira. Mami, mama! Karame. Ngwino mubwire mama. Gusa nawe uri kunkorana imirimo, reka nzi. Araje gusuhuze, ubwo nawe ndamubwira. Ma, dore uyu nguyu ni Peter. None ni umukozi? Ntabwo nigeze wumvira gusa n'umukozi aha ngaha, abakozi barahagije. Uyu ni wa Kuki uri kuzana musore. umukozi? Uyu ni wa musore inshuti yanjye yitwa Peter. Peter, reka nkuzane amazi yo gukaraba mwe muganira nawe. Nginye. Ntiyashobora. Peter, mwibwire. Vana imbere izo njaba zawe ngo nde? Ubu urifata n'ubwo kurusha kuri zino ntebe. Ni ukuri, mbabarira, ni ukuri. Haguruka vuba, hagurukishwa vuba kuri izo ntebe. Hano isoni cazwa ngo niko wandegerawe. Ni wowe wafashe umwana wanjye ukamugira inzererezi, ugatuma atanarya, akanga no kugira ngo mvugishe. Ni wowe. Ni ukuri, mumbabarire. Oya, ni wowe. Ni ukuri, mbabarira, ntabwo ari njyewe, erega ni urukundo. Urukundo? Ni ukuri, nanjye ndamukunda. Hakimbwa. Cyangwa ndamukunda. Ako ubundi urareba neza, ugira ubwenge buzima igo? Ubwenge ndabukunda. Buriya wafashe amaso ujya kuyarebesha ku mwana wanjye, ubona muringaniye, munaziranye, mwari muziranye, cyangwa ni kwa kundi waramuruzi? Kuko nzi ko abantu nkamwe muroga, abantu b'inzererezi nkamwe nta kintu mugira. Mutamba twiganye mukunda pe. Wowe wiga, wowe wakigana n'umwana wanjye? Ubuzima bwampindutse, ariko nanjye Ziba wowe wakigana n'umwana wanjye, wowe n'ukuntu umeze n'iyi, n'ukuntu uri bombi cyane, kumbe ni wowe he mugabo wa yewe nkumva mfushije wowe. Bimeze bite, umugore we? Ariko Mana. Windure ya mbogo, dore yashaje umwana wawe, dore ngiyi, ngwino uyirebe, dore iyi ngiyi yawe, nta n'isoni iraje, dore. Uyu ni umukozi. Genda umubwire. Uyu ngo ni Ikintu cyacu ngo ni Peter, cya kigoryi. Oh, subira hasi, subira hasi, subira hasi. Nawe ndore. Bimeze bite? Yagusarije umwana wawe, dore rwe n'aho azenguruka nka roho mbi, dore ni iki ngiki. Hego, rwaje nta n'isoni, ruje rwiteretse hano mu nyabingi, ruranga ngo ruje mu hego, ese nta n'isoni ugira? Ngo bamwitane. Rwahise bwite ngo ni Peter. Ni ukuri ko Imana, mumbabarire mubyeyi. Reba hano sha, reba hano wakwitana. Nitwa Peter. Ntabwo uragira Kuko ni n'isoni. umukobwa wanjye, kuko ni umukobwa wanjye, unamama gake, kuko ni umukobwa wanjye, kuko ni umukobwa wanjye. Kuri ndabasaba imbabazi, ntabwo nzi. Egira ibyishwe imbere se. Ese ubundi ubu waciye kuri portail gute? Nta bantu bari bariyo, winjiyemo hano gute? Yakwinjijemo hano gute? Ni dore umukobwa we niwe Umuganga wamwigishije. wanzanye, ariko ndasaba imbabazi, ntabwo nzongera. Uranze neza niba umukobwa wanjye umugize ikirara, niba umugize ikirara yabwiraga Peter, Peter utumye mva hanze byacitse ari wowe, eh? Ni ukuri, nta nubwo nzongera no kumutekereza, nimumbabarire irya nyuma. Oya, urigemuye, ubundi twe twarakubuze, nibazaga iyo mboro iba hehe, biramunzwe byose byose turebe. None mujya gukundana yakubwiye ari uwahe? Yakubwiye ari uwande? Yakubwiye ari ukwande? Mbwiye ko ari uwo kwa Ntwari. Uratinyuka neza, Ntwari uzi, uratinyuka n'izina uratinyuka, eh? Nsabye imbabazi, ni ukuri kw'Imana, ntabwo nzongera. Umeze gutya neza neza, eh. Mani, ibyo bigo byawe si imana igira bwawe, manura. Niko, umva, ntabwo ufite. Ni ukuri mu mbabarire, rya nyuma ntabwo nzongera. Ntugomba kuva aho ukiri mu mwuka ntiba, kuko n'umutima wiwe n'ubundi wawe ukawugenda. Mu mbabarire. Umva, tuzaho. Bari no kugaragara. Basi mbasabe ngo reka mbaze mvuga. Umva, umukore, ntabwo uri kumva umukore. Urigemuye. Ufite ikihe kibazo ushaka? Ibyo Ufite cyose ikibazo cyo mu wakora. mutwe? Ufite n'ikibazo cyo mu mutwe? Babyeyi, ni ukuri ntabwo nzongera Nawe ndorera imbobo nk'iyi, inzererezi nk'iyi. None iyo biravuga ngo yiganye ngo n'umwana wanjye, umwana wanjye ngiye ko nzi namwishyura ahantu hahenze, umwana wanjye akarangiza. Wa mbobo wowe utajya n'ikabutura yo kwambara n'iki n'urwara rwo kwishimisha, wowe kuri kiriya kigo. Ariko se mugore, umushahara mpembwa n'amafaranga nakoreza agaciro umwana yiganaga n'uyu muntu, yigana n'uyu muntu ushira igaga. Dore ni imbobo y'imbwiye ngo urigana. Umva sha, wiganaga n'umwana wanjye. Twiganye kera, hari hashize igihe cyo kuza tutabonana. Sinzi ukuntu twahuriye hariya ku muhanda nyine, nanjye byarantunguye, niwe Rero wazanye umva, amagambo. Ifate mu mutwe uforomate utigeze umenya ko ubundi ubuzima bwawe Ndabikora burangira. ni ukuri, ndabikora. Ah, ubuzima bwawe burangirira. Oya, ni mbabarire, ni ukuri, basi nisubirire ku muhanda, ntabwo nzongera no kumutekereza. Ubuzima bwawe burangirira, wabyumvisha ko burangirira. Aho Mbabarire, tugira ubwenge bya nyuma ni buzima, aho tugira ubwenge buzima aha Ni hantu. ukuri mugire impuhwe nk'ababyeyi Kwinjira babyaye. kuri kino gikuta, kino gipangu ukakinjiramo nta n'ubwenge buzima. Arakwinjiza neza kugaragaza. Kandi ubizi yuko iki gipangu ari icy'umuntu urenze wanyane y'imbwa. Ni ukuri Y'imbobo. niba aha ngaha ntabwo nzongera no kuhatekereza. Yakunze umukobwa wacu, gakunda gakunda nyabingi, gakunda n'ibintuza byose. Ntabwo ufite, ntabwo ufite kuba yakozanye hano byonyine. Ni ukuri mbabarira. Sundi bu. Mbabarira, mbabarira. Wabisoje birangira. Ubuse ntabwo uyu nakwirirwa mpamagara abantu cyangwa ntabwo n'ubundi ntibarinda bashyiga kiri mu mwuka w'undi. Eguka sha, eguka, eguka, eguka. Haguruka tete. Oya, uyu mundekere, mundekere. Ntabwo Umva. mwici. Umva chérie, mundekere, oya, mundekere uyu nguyu. Ubu urabona ni umutamiro urimo ntuze, mundekere uyu. Eguka sha, eguka, eguka, eguka vuba. Uyu nguyu ntabwo, ariko reka mbanze mpamagara abantu banjye ubundi ariko nabo baraza basanga namuteye umwuka niko. Ntabwo nzongera, ni ukuri. Dukomeze kubana nawe byinshi. Mbabarira ibya nyuma. Mbabarira Dore ibya kino nyuma, gihe ni ukuri. kimeze neza, tujye tumutwara ahandi twakora amasaha gutya ataragira neza. Bishatse kuba nshobora guhamagara n'abantu banjye n'ubundi bamukuremo umwuka ukomekeye, kuko umwuka wanjye biraza nk'umugezi ikiraro niko. Byinshi Umva sha. bituma umuntu agera ahantu. Niko, umwana wanjye uramuzi? Umwana wanjye wakinisha uramuzi? Umwana wanjye uramuzi niko?